Waramutse. Uramutse neza, mwana wawe. Ese turateka ryari ko nshonje? Ihangane, papa wawe naza turateka. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh, le monde part en couille. Non. Baze noneho nsanzemo irimeri rya mitana. Cyakora Imana ingenderere kabisa. Reka mpfe kugenda ariko. Ari wajye kureba umuntu uri gukomanga hariya ku rugi. Njye kumureba, mama. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ahangaha gukora iki kandi ku manywa mama bahari? Njye nibwo nari mbonye umwana, sister. Rero usanze mama ahari, ntawe uzagaruka ejo nimugoroba. Ubwo nyine nakunda, ariko mama waba ndaburije, man. Imana yambwiye ngo ufite ubusambanyi bukabije mu bana bato. None se ndakubwiye wakumpa. Mbona mama wambyaye. We ari, garuka hano, garuka. Wari ugiye utambwiye umuntu wari uri gukomanga hano ku rugi. Umuntu arije kumbaza umugore ufite amafaranga. Ukamutendanya kariya kanya kangana kuriya? Mama, ni umukobwa, ni ukuri. Cyangwa sha wasanga ari umuhungu mwari muri kumwe. Oya, ni umukobwa. Ariko rero buriya nsanze ari n'umuhungu muri kumwe, buriya ntabwo wazongera kungarukira mu rugo. Cyangwa n'umuhungu waguteretaga? Oya, ni umukobwa, ni ukuri. Oya, ntabwo mbizi neza ko ari umukobwa, ariko nsanze ari umuhungu ntabwo wazangarukira mu rugo, umukobwa we. Ngaho ugenda ujye gukora ibyo wakoraga, wihute. You think say they white? What? This man, you want to please others and displease yourself. Ufata, ufata hano, ni kwa nyoko, ufata. Wese ni kwa siko. Ni kwa Iki ni nyoko igiki bukwe noneho? wanjye. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Hari icyo nje gukora, wose uje gukora iki hano? Ngiye kureba chéri Mu wanjye. nzira shange. Ahubwo nawe va mu nzira. Iki gicucu ni icyahe bahu? Iki gicucu ni icyahe? Wewe ntabwo wigeze unanga hano. Ese wareka njyewe nkakora ibyo nkora? Kuzana hano icyo nje gukora ntabwo kikureba. Wese icyo nje murakiza, ahubwo wowe uza witombotsa nkaho nk'akamodoka kabuze feri. Egerayo, egerayo nikorere. Ndi kureba ukuntu uri kuzana uruboko, wagira ngo ugiye gushora mu nyene. Hano mu nyene ni ku gipangu, bariyeri urakora hano, hari bariyeri. Ahubwo umva, ahubwo ugende. Ku kino gihugu ni icyahe badi? Ahubwo nawe ntabwo uhanyinjira, nanjye ntabwo uhanyinjira. Ndakwinjira na kamanayo nkawe, kamanayo nkawe, man. Hano, man, njye hari icyo nje gukora, va mu nzira. Ngese uzi ko ngese uzi ko nje kuhakora iki? Niga, ndakurya, ndakurya, ntabwo. Ahubwo ndekura niyinjire. Reka twumvikane, urumva aho uje gukora iki mu by'ukuri? Ngenje kwa chéri wanjye. Kwa chéri wa, kwa chéri wanjye? Kwa chéri wanjye. Wowe se? Wowe ubwo uri kubona ari undi menshi. Chéri wawe bamwita ngo iki? Chéri tari Va mu nzira, va mu nzira. Si kino gihugu kiriya. Ubwo reka twumvikane noneho, ibintu bitari byo kurwana. Reka ndeke nawe kamanaye. N'ubundi wowe nta kintu ndusha, man. Nubwo mbona gutya imbere ku mufuka ndiyo nigga, urumva urebye uwo, man, urumva nigga. Ubwo reka tubireke. Uje hano tugiye kumvikana, n'ubundi reka twinjire, urumva uje kureba iwawe, nawe harimo wanjye. Sinzi ngenzemo umukobwa umwe nimba uje gutereta mama wanjye, ntabyo nzi, urumva ninjyewe n'umukobwa, man. Ahubwo reka aho twumvikane twinjirane, urumva se? Urumva, man, reka dukomange twinjire nta mutuzo uje ariko ndasanga ari uwanjye waramwinjira, ndatamwica, man, urumva ni Uzabaze. Rero twagiye komanga, man, byaraza ngenda mu bandiki. Nayo uraje urebe noneho njya kiragira wawe. Nta wasi, ndakwereka ko atari ayo zigira. Kanze ndagukubita judo, urabanza umunwa hano mu byondo. Nari. Ubwo katatebuka. Kama nayo nkawe mwana ngo ntware umubebe man. Nimba nayobye. Nanjye kwa ndari ikimenyetso, naracya ni ahangaha, ni aha man, ni aha. Ubwo se ko mbona.